nitwa Nsangande Donasiani ntuye mu murenge wa Rukara kagari ka Rukara mudugudu wa Nyagaharabuye ndi umuhinzi mpinga ibigori hahinga ibirayi hahinga n'igihingwa cy'urutoki ku bw'ibyo nkaba nkorana na Tubura mu buryo bwo guhingisha inyongera musaruro no gukoresha imbuto y'indobanure nkorana n'ikigo cya Tubura ubundi najyaga mpinga ariko nkahinga ku buryo bwa gakondo mbese ku buryo mbona umusaruro nkabona umusaruro utagize iti utagira icyo unamariye njye nabona ko hari icyo umariye ariko ntacyo wari umariye mu bigaragara kuko nabonye itandukaniro ry'uwo musaruro naho ntangiye gukorana na Tubura nkoresha imbuto y'indobanure n'inyongeramusaruro ubundi narahingaga ahantu nahingaga nk'ibigori nahezaga nk'imifuka itatu y'ibigori nahinga ibirayi nkeza imifuka ine yonyine ariko aho nkoraniye na Tubura aho nakoraga imifuka itatu y'ibigori ubu ndahakura imifuka nka 20 ibirayi aho nakoraga imifuka ine ubushize narabihinze mpakura toni 6 ubwo urumva ko ari ibintu bigiye ari byiza guhorana na Tubura ku bw'ibyo ibyo ngibyo maze kubikora ndabigurisha nkiteza imbere nk'ubu hari umurima naguze 60,000 hari n'undi naguze 500,000 ibyo byose nabikuye muri ibyo bihingwa nahingaga aho ntangiye guhingira neza ibyo byose ni ibyiza bya Tubura gukoresha imbuto y'indobanure n'inyongera musaruro mfite abana babiri bariga mbasha kubarihira nta kibazo mfite biturutse mu buhinzi bwanjye iyi nama nagira rero abahinzi muri rusange ndabagira inama yo guhinga bakoresheje inyongera musaruro n'imbuto y'indobanure kugira ngo bagire aho bava bagiye naho bagera iyo niyo nama naha abahinzi muri rusange.